Anthropophobia, ushatse wanayita Anthropophobia, gusa iyi ni indwara y'ubwoba yo gutinya umuntu cyangwa ikiremwa muntu aho kiva kikagera hose. Mbese umuntu ufite iki kibazo agira gutinya kugirana ugucudika cyangwa se kugirana umubano n'abantu, kandi kugira ubwoba bikaba mu buryo butagambiriwe ndetse butumvikana. Abantu bafite indwara biyumvamo ibyiyumvo by'ubwoba igihe bari kumwe n'abandi bantu, kandi nanone ingingo yo kugirana umubano ndetse no guhuza n'abandi bantu ntibabera nziza, kuko ibatera ubwoba cyane kandi baba bumva badatekanye muri bo. Ubundi inyandiko zigaragaza ko iyi ari indwara yo mu mitekerereze ikomeye, yiganje cyane cyane mu Bushinwa ndetse no mu Buyapani, ariko n'ahandi irahaboneka. Ikindi kandi ingaruka z'indwara zigaragazwa no guhunga abantu ndetse no kwiheza k'umuntu ufite iki kibazo ahari abandi bantu. Anthropophobia, ingingo yasobanuwe bitewe no kutamera neza k'umuntu ufite indwara ku mpamvu zo kuba ari mu bandi bantu. Umuntu ufite indwara yo gutinya abantu ahitamo kwirinda uburyo bwose yahuriramo n'ikiremwa muntu kugira ngo atagira ibyiyumvo by'ubwoba buterwa no kuguhura n'abandi bantu. Icyo twamenya, ubusanzwe iki ni ikibazo cyo mu mitekerereze, gusa kirakosorwa kandi kigahagarikwa. Umuntu ugifite akamera neza, mbese uburyo bwose bwa nyabwo bwo kuvura indwara burahari. Muri iki cyegeranyo turarebera hamwe ibya nyabyo biranga indwara y'ubwoba bwo gutinya abantu, ibimenyetso biranga ndetse n'uburyo indwara yavurwamo, n'ibyo umuntu yakora kugira ngo iki kibazo kiveho burundu. Njyewe nk'ibisanzwe ndi Jean-Claude Muhire, naho iyo ni Psychology for Better Life by ikaze. Ijambo Anthropophobia rikomoka mu rurimi rw'Ikigereki, gusa bivuga ngo fear of people mu rurimi rw'Icyongereza, bisobanuye ngo ubwoba bwo gutinya abantu aha ni mu rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Indwara y'ubwoba izwi kandi nka social phobia cyangwa se phobia of interpersonal relationship, bivuze ngo ubwoba bwo gutinya kugirana umubano n'abandi. Ikintu kibanze gisobanuye umuntu ufite ubu bwoba cyangwa se indwara y'imitekerereze ni ukugirira ubwoba abantu, mbese ikoraniro ry'ikiremwa muntu aho kiva kikagera hose. Ubwoba tuvuga ntago ari bwa bwoba busanzwe, wenda nka kwa kundi umuntu abona nk'igisimba akumva umusatsi umworosotseho gusa mu kanya gato bigashira, ahubwo ni bwa bwoba bwinshi budafite igaruriro, mbese bwa bwoba budasobanutse, bwa bwoba wabwira undi muntu akaguseka akakubwira ko ari byo wigira, kandi ukabugira utabukontorora ngo ugire icyo ubukoraho wirwaneho. Mu busesenguzi bw'imivugire y'indwara Anthropophobia cyangwa se kugutinya ikiremwa muntu, byubaka icyo twise social phobia mu rurimi rw'Icyongereza, bivuze ngo izi ndwara zombi ntago ari kimwe bya nyabyo nubwo zijya gusa cyane. Abantu bafite indwara bagira ugutinya kugira ingaruka zo kugira ubwoba bwinshi aho baba bari hose bakahurira n'abantu, kandi ibi byimvo by'ubwoba byanaza umuntu yegeranye n'undi niyo baba batavuganye. Anthropophobia ni ikibazo cyo guhinduka mu mitekerereze n'imyitwarire cyaba kuri buri wese ku myaka iyo ari yo yose, igitsina gore cyangwa gabo, yewe ndetse no ku mico iyo ari yo yose. Inzitizi ndetse n'ibitera indwara ya Anthropophobia cyangwa se gutinya ikiremwa muntu. Ubundi gutinya bitewe no kugira aho umuntu ahurira n'abandi ntago ari ibintu bisanzwe ku kiremwa muntu muri rusange, rero ntago bivuze ko ubwoba bwose bwo gutinya kugirana umubano n'abandi byahuzwa n'ubu bwoba bwa Anthropophobia. Mu by'ukuri ahangaha icyo twamenya ni uko kugira ubwoba muri ubwo buryo bitahuzwa n'uko ari ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, igihe ubwo bwoba butagaragaza ibindi bimenyetso bitandukanye biriho. Niyo mpamvu kuri iyi ngingo turi kuvugaho urwego rusabwa kugerwaho
ngo hemezwe nimba umuntu afite indwara ya anthropophobia, ni rwa rwego aho bishoboka kubona ibimenyetso biranga iyi ndwara ku muntu uyifite. Ubwo rero bwagaragara ku muntu igihe ari kumwe n'abandi bantu, hanyuma akagaragaza ibi bimenyetso bikurikira. Ikimenyetso cya mbere ni ukuba ubwo bwoba ari bwinshi cyane igihe ari mu bandi bantu. Mbese ikimenyetso cya mbere cyerekana ubu bwoba ni ingano yabwo. Ahangaha umuntu ufite ikibazo iyo ari mu bandi bantu agira ibyiyumvo by'ubwoba burenze cyane ubwo yakagize. Mbese ubwoba budahuye n'ikibazo cyawe umuteye, kuko ni ikintu kiba kidakanganye n'ubusanzwe. Ikindi kimenyetso ni uko biba bitumvikana, yewe bisa nk'aho nta bwenge ndetse no gutekereza kurimo. Ubundi ahanini ikimenyetso cy'ingenzi cy'ubwoba bwa anthropophobia kigaragarira mu mitekerereze y'ufite iki kibazo, ari nabyo bigena iyo myitwarire y'ubwo bwoba. Ubu bwoba rero ntibugenwa no gutekereza neza cyangwa se ibitekerezo biri ku murongo, ahubwo bugengwa n'ibitekerezo bitari mu bwenge ndetse bivangavanze bitumvikana. Ikindi kimenyetso kigaragaza umuntu ufite indwara ya anthropophobia ni ukutabasha kubikontrola. Ahangaha nubwo umuntu ubwe ashobora kumenya iby'ubu bwoba nk'uko yiyumvamo ibitekerezo bitari ibya nyabyo ndetse bidasanzwe, gusa ntabwo ashoboye kugena cyangwa se gukontrola ubu bwoba. Ikindi kimenyetso mu bimenyetso bigaragaza iyi ndwara cyangwa se bigaragaza ko umuntu afite indwara ni uko ubwoba buhoraho ndetse bugahozaho. Ubundi kuri buri rwego rw'ubuzima runaka, cyane cyane mu gihe cy'ubwana, ubwoba bwo gutinya ikiremwamuntu ndetse n'imibanire n'abandi bugenda bwiyongera. Ni ibintu bisanzwe rero ku bana batoya kugira ubwoba bwo gutinya igihe bari kumwe n'abo bigana cyangwa se abandi bantu batazi. Nyamara ubwoba bwa anthropophobia bushobora kugaragara kuri buri rwego rwose rw'ubuzima umuntu yaba ariho, kandi igihe icyo ari cyo cyose bwazira ntibuhinduka, kuko uko umuntu yiyumvaga na mbere niko akomeza kwiyumva. Ikindi kimenyetso ni uko ubwoba butuma umuntu ahunga akirinda ikintu cyamuzanira ubu bwoba. Aha bwa nyuma na nyuma, ikintu cya nyuma kandi gikomeye umuntu ufite anthropophobia agaragaza ni uguhunga ikintu cyose cyamutera kugira ubu bwoba. Birumvikana ko umuntu ufite iyi ndwara ajya kure y'abantu akabirinda, uko kaba ari byo byamufasha kujya kure ubwoba ndetse no kudatekana bitewe n'ibyo bibazo. Ikindi kimenyetso ni uko n'ubundi ingaruka ziterwa n'ubu bwoba nazo zigaragaza ko ubwoba buhari. Ikintu cya nyuma kigaragaza umuntu ufite indwara ya anthropophobia kigaragazwa n'ingaruka z'indwara zikubiye mu ngaruka zijyanye no kwirinda, ari byo avoidance mu rurimi rw'Icyongereza. Gusa ingaruka irasanzwe mu bwoko butandukanye bw'ubwoba, kuva zose zitera kutamera neza ndetse no kudatekana igihe umuntu agize aho ahurira n'ikintu cyamutera ubwoba. Gusa zose zitandukanye ku bwinshi ugendeye ku bigiye biranga ibintu bitandukanye bitinywa. Ahangaha indwara z'ubwoba nko gutinya igitagangurirwa, gutinya amaraso, gutinya uburebure, uretse kuba zihuza ibimenyetso bimwe na bimwe n'indwara ya anthropophobia yo gutinya ikiremwamuntu, ubundi biba indwara yo mu mutwe bidakanganye bitewe n'itandukaniro ry'ibitinywa. Mu by'ukuri ntago ari bimwe kwirinda kugira aho uhurira n'igitagangurirwa cyangwa n'amaraso kuruta kwirinda guhura n'abantu. Mu ndwara zibanza imyitwarire yo kwirinda bitangira ari ibisanzwe byoroshye, noneho byamara kugera ku rundi rwego bigatangira kugira ingaruka ku mikorere ndetse n'ubuzima bw'umuntu. Nyamara ku muntu ufite indwara ya anthropophobia bitewe n'ikintu runaka gitinywa, ubwoba bumeze gutya butera impinduka ndetse bukagira n'ingaruka zitandukanye mu buzima bw'umuntu runaka. Muri rusange rero abantu bafite iki kibazo cyo gutinya ikiremwa muntu bakunze kwifungirana mu nzu ntibabashe gusohoka cyangwa se ngo bitabire imirimo runaka bahuriramo n'abandi. Ibi rero bitumiye anthropophobia iba indwara ikomeye y'ubwoba ituma umuntu yishyira mu kato
kandi bigateza ingaruka mbi ku buzima bwe. Tuvuye kuri ibi birangiye indwara, none ni ibihe bimenyetso by'indwara yo gutinya abantu cyangwa se ibimenyetso bigaragara ku bantu bafite indwara? None ni ibihe bimenyetso cyangwa ibyo twakwita symptom mu rurimi rw'icyongereza by'indwara yo gutinya ikiremwa muntu? Mu bintu bikuru bikunze kugaragaza umuntu indwara y'ubwoba bwo gutinya abantu yagezeho, usanga akunze kuba ahantu yirinda ko yahuza amaso n'abandi bantu, ugasanga ari kubihunga cyane, ndetse umuntu akunze kumva adatekanye igihe ari mu ikoraniro ry'abantu benshi cyangwa se hari aho ahuriye n'abandi. Nubwo ibimenyetso by'indwara bigeza kure cyane mu mvugo y'ubuvanganzo bwa none, hari uburyo bwihariye iyi ndwara igaragaramo bitewe n'ibyo yateza bitandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ahangaha nk'uko bisanzwe, ibimenyetso by'indwara ya anthropophobia bikunze kugaragazwa n'ubwoba bwinshi kandi bikangiza umubiri, intekerezo ndetse n'imyitwarire y'ufite ubu burwayi. Mu kureba ibi bimenyetso rero, reka duhere ku ngingo y'umubiri. Kuri ingingo y'umubiri, ibimenyetso bigaragara ku muntu wagezweho n'iki kibazo cy'ubu bwoba bitewe n'uko agize ahahurira n'ikiremwa muntu. Ibimenyetso by'indwara bigaragara ku bantu bafite iki kibazo ku buryo butandukanye bitewe n'urwego iyi ndwara igeze. Gusa kimwe cyo nuko bizamurwa n'ikintu kimwe, ari cyo kwiyongera kw'imikorere y'agace ko mu bwonko kagenga ihererekanyamakuru mu mubiri. Ahangaha umuntu ufite iyi ndwara yo gutinya ikiremwa muntu, aho ariho hose yaba ahuriye n'abantu, akunze kugaragaza kimwe muri ibi bimenyetso bikurikira: kwiyongera mu gutera k'umutima, guhumeka insigane, kumva umuntu ameze nk'ugiye gupfa, kubira ibyunzwe byinshi, gukanyarara kw'imikaya, kuribwa umutwe ndetse n'igifu, kuruka, kugira iseseme ndetse no kumva umuntu agiye kwikubita hasi, kwiyumvamo ibitari bya nyabyo ndetse no kumagana iminwa. Ibi byose ni bimwe mu bimenyetso bigaragara ku mubiri w'umuntu ufite indwara y'ubwoba bwo gutinya ikiremwa muntu. Gusa hano umuntu ashobora kwiyumvamo kimwe cyangwa se kugaragarwaho n'ikimenyetso kimwe igihe ageze ahahurira n'abandi bantu. Ibindi bimenyetso ku ngingo ijyanye n'imitekerereze, harimo intekerezo ziranga umuntu ufite indwara ziba zishingiye ku cyo umuntu atinya. Izi ntekerezo rero ziba zidasanzwe, mbese bimeze nk'ibitari mu bwenge ndetse bigoranye kubikontorora. Ahangaha bisa nk'ibyizana mu buryo bwihuse ku muntu ufite iki kibazo. Ikindi kandi bijyana no gukomeza ingaruka mbi zigera ku muntu ufite ubwoba igihe agize aho ahurira n'abantu. Ibi bimenyetso bigenda bizamurwa n'ibindi bimenyetso umuntu ufite iki kibazo aba yibonaho, bigatuma bikomeza kumugora kwiyitaho, ari nabyo bikomeza kuzamura ubwoba bukabije buruko agize aho ahurira n'ikiremwa muntu. Ibindi bimenyetso ni ibimenyetso twavuga ku ngingo y'imyitwarire iranga umuntu ufite ikibazo cyo gutinya ikiremwa muntu. Bwa nyuma na nyuma mu bimenyetso by'indwara ku ngingo y'imyitwarire, ibintu bibiri bikuru biranga umuntu ufite iki kibazo, harimo kwirinda ikiremwa muntu ndetse no guhunga. Uku kwirinda cyangwa se avoidance mu rurimi rw'icyongereza, ni uburyo urwaye akoresha kugira ngo atagira aho ahurira n'abantu cyangwa se icyamuhuza n'abandi, ari nabyo bituma yishyira mu kato ntagira aho ahurira n'abandi. Naho ku guhunga ari byo escape mu rurimi rw'icyongereza, nabyo ni imyitwarire iranga umuntu ufite indwara. Iyi myitwarire yo guhunga ikunze kuranga umuntu igiye kwirinda icyamuhuza n'abantu byanze, ari byo avoidance. Agahitamo gukoresha ubu buryo bwo guhunga igihe ageze mu kibazo. Ese indwara yo gutinya ikiremwa muntu anthropophobia itandukaniye he n'izindi ndwara z'ubwoba bwo gutinya abantu muri rusange, ari byo social anxiety disorders mu rurimi rw'icyongereza, cyangwa se ugutuza benshi bakunze kugira ari byo shyness aha naho ni mu rurimi rw'icyongereza? Mbere na mbere ni ngombwa kumenya neza ko uretse anthropophobia cyangwa se iyi social phobia ikizwi nk'imyitwarire yo gutuza cyane, ari byo shyness mu rurimi rw'icyongereza, ni imyitwarire isanzwe muri kamere muntu idafite aho ihuriye n'ubundi burwayi busanzwe nk'ubwo twavuzeho haruguru. Ahangaha
uku gutuza ari byo shyness bitandukanye n'izi ndwara zo gutinya abantu muri ubu buryo bukurikira. Ahangaha uku gutuza ari byo shyness bitandukanye n'izi ndwara zo gutinya abantu muri ubu buryo bukurikira. Iki kibazo cya shyness cyangwa se gutuza gikunze kuza ku muntu akiri muto gusa bikagenda. Ibi rero bivuze ko icyo atari ikibazo kiramba nk'indwara z'ubwoba. Ku bantu kandi bari shy cyangwa se batuje, imyitwarire yo kwirinda aribyo avoidance mu rurimi rw'icyongereza ikunze kugaragara gake ndetse bikagenda bishira gake gake. Ikindi kandi shyness ntabwo igira ingaruka ku muntu cyangwa se akazi ke ndetse n'imibanire ye n'abandi, kuko aba ari imyitwarire isanzwe. Gusa nanone ibi bisaba imbaraga ndetse n'ibitambo. Ku rundi ruhande biragoranye gutandukanya iyi ndwara ya anthropophobia yo gutinya ikiremwa muntu ndetse n'izindi ndwara z'ubwoba bwo gutinya abantu aribyo social anxiety disorders mu rurimi rw'icyongereza. Mu by'ukuri rero twavuga ko izi ndwara atari zimwe neza ndetse nta n'itandukaniro rifatika riri hagati yazo. Muri make rero twavuga ko indwara ya anthropophobia ari indwara ikomeye ishamikiye kuri izi ndwara zindi zo kugirira ubwoba abantu arizo social anxiety disorders. Gusa nubwo abantu bafite indwara ya anthropophobia bahurizwa kuri iki gice cy'indwara z'ubwoba zo gutinya abantu aribyo social anxiety disorder, ziko nanone bafite ubundi bwoko bw'ubwoba bwo gutinya abantu bahurizwa kuri iki gice cy'indwara ya anthropophobia. Ibi ni byo bigaragaza itandukaniro ry'izi indwara. Ikindi kandi twamenya ni uko uburyo bwo kwitabwaho kuri izi ndwara bugiye butandukanye bitewe n'indwara iyo ariyo. Niyo mpamvu ahangaha ari ngombwa kugana muganga ubishinzwe kugira ngo abe ari we ukuvura agufashe ube wakira ikibazo ufite. Uburyo rero bwo kuvura indwara yo gutinya ikiremwa muntu busa nk'ubugoranye bitewe n'ibimenyetso biranga indwara ubwayo. Kuko nk'ubu umuntu ufite ubu bwoba atinya umuntu uwo ari we wese, bivuze ngo no gutinya umuganga wamufasha nabyo byaba. Aha rero bitewe n'uko kugorana kurema umubano n'icyizere hagati y'umurwayi ndetse n'umuvuzi, niyo mpamvu uburyo bwagaragaye bwafasha neza abantu bafite ubu burwayi ni uguhuza uburyo bw'imiti ndetse no kuganirizwa aribyo medication na psychotherapy ahani mu rurimi rw'icyongereza. Ndimo ngana ku musozo, uburyo bw'imiti ntibuhagije kuba bwakuraho indwara yo gutinya ikiremwa muntu. Ni kubw'iyo mpamvu no gukoresha uburyo bwo kuvura buzwi nka psychotherapy mu rurimi rw'icyongereza kugira ngo indwara iveho burundu bwifashishwe. Naha rero nsoreje ikigereranyo ku ndwara yo gutinya ikiremwa muntu ya anthropophobia. Bararikiye ibindi biganiro bitaha. Ntugende udakoze subscribe kuri channel ya Psychology for Better Life kugira ngo iby'ubutaha ntibizagucike. Nge nari Muhire Jean Claude ndabashimiye.